Nubwo batageze ijana ku ijana ku ntego bari barihaye y'umusaruro uturutse ku buhinzi, ngo ntibarumbije nk'uko mu bindi bice byinshi by'igihugu byagiye bigenda mu gihembwe gishize cy'ihinga. Na karere ka Nyarugenge kavuga ibi, ngo kuko ubushize kageze kuri 98% ku ijana by'umusaruro kari kiteze. Mu gutangiza igihembwe cy'ihinga cya 2017 sezo A, aka karere kijeje abaturage ko bazabona umusaruro uhagije kuko baboneye imbuto n'ifumbire ku gihe, none bakaba banahinze kare. Gusa ngo habayeho no guhinduka kw'ibihe, abaturage barasabwa gutegura uburyo bwo kuhira imyaka nk'uko Kayisimbi Nzaramba, umuyobozi w'aka karere ka Nyarugenge, abivuga. Icyambere cyo mbere byanaterwaga n'ifumbire n'imbuto bagezwagaho mu buryo ubona mu gihe kitari twavuga mu gihe cy'ihinga. Ariko ubu ngubu turashimira inkeragutabara kuko ubu ngubu kuri buri kagari ifumbire yagezeyo ndetse n'imbuto yagezeyo zigerayo mbere ko dutangira no guhinga. Rero bitanze icyizere ko byibuze tuzageza ku musaruro tuba twifuje. Ikindi cya kabiri, kugira ngo dukomeze no kubakangurira mu gihe habayo n'ibihe bishobora guhinduka, kugira ngo bamenye uko bagomba gukusanya amazi, bamenye uko bagomba kugira amazi, kugira ngo bamenye ko mu gihe gikomeye nabo bashobora kuhira. Turatekereza rwose twizera ko ibyabaye ubushize, cyane ko no mu karere kacu ntabwo byabaye cyane, tugereranije na tone twagombaga kweza twejeje kuri 98%. Ariko turifuza noneho uyu mwaka ko rwose umusaruro tubona 100%. Aka karere ka Nyarugenge ni kamwe muri dutatu tugize umujyi wa Kigali. Hari utahita yiyumvisha uburyo akarere nk'aka kabarizwa mu mujyi gashyira imbaraga mu buhinzi, nyamara ariko ngo hejuru ya 30% by'abaturage batuye aka karere bashingira imibereho yabo ku buhinzi n'ubworozi. Ari nayo mpamvu ngo bagomba kubishyiramo imbaraga, bikava ku kwihaza gusa bikagera no guhaza abandi, nk'uko Kayisimbi Nzaramba, umuyobozi w'aka karere, akomeza bisobanura. Ntago Nyarugenge ari hariya tubona mu mujyi gusa, dufite natwe ahantu rwose yakwiriye guhingwa, ndetse n'abaturage bacu twavuga abahinga bagezi bakaba hafi birenze 30%. Murumva rero ko tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo natwe ubuhinzi bwacu be ubuhinzi bw'umwuga, bitaba bwa bundi bwo kuvuga ngo umuntu ahinze kugira ngo yibesheho wenyine. Turifuza rwose ko n'abaturage bacu abahinzi bava kuri rwa rwego rwo guhinga bihaza bonyine, babihinge bibe nk'umwuga nk'uko tubona no mu bindi bihugu. Usanga rwose ubuhinzi ari umwuga, hahandi bimutunze akumva rwose ko n'abana be bashobora kuzabigira umwuga kubera ko bifite icyo bimumariye gikomeye. Ni icyizere ubona ko n'abaturage bafite babishingiye ko ngo babonye imvura kare bagahinga kare, kuko ngo benshi bari gusoza iri hinga ryiganjemo ibigori n'ibishyimbo mu gice nk'iki cya Nyamirambo. Icyizere kirahari kuko imvura iragwa, twarahinze n'ubu turimo turahinga ahubwo twenda kurangiza rwose. Turanafumbira ifumbire y'imvaruganda y'imborera, ndetse akenshi hirya iriya twarahinze twohara narangiye, ni bake bake basigaye. Ureba naha ngaha uturuka epfiriya barahinze, bizera pe bizera ibishyimbo, ibigori bizera, ka imvura turayifite. Ubuhinzi n'ubworozi ni igice gifashe ubuzima bwa benshi mu Rwanda, ari nayo mpamvu ihungabana ryacyo rigira ingaruka ku bukungu bw'igihugu. Igihembwe cy'ihinga gishize ibice byinshi by'igihugu cyane cyane intara y'Iburasirazuba byahuye n'amapfa akomeye yatumye benshi mu baturage batabona umusaruro, mu gihe imvura nayo yaguye nabi mu bindi bice, imyaka igatimbanwa n'isuri. Muri aka karere ka Nyarugenge ngo ntibyahabaye ku buryo abaturage baho hari byinshi bagezeho biturutse ku musaruro babonye, ku buryo ubu nabwo ngo bari guhinga bafite intego mu gihe akarere nako kabishyize mu mihigo. Fulgence Kizuera, Royal TV. Twahoze tuyite ariko